umutoza cyangwa se kujya mu yandi ma ekipe. Watubwira abo bakinnyi uko bashaka no gukina nayo. Yanavuga ko umutima wa Rayon Sport ubundi akenshi ukunda gukoresha ni Ruvumbu, ni Kevin. So iyo ushoboye kumukuza abantu, surtout ukabatakira iwabo, ntiwemere ko bagusanga iwanyu, kuko nawe bari danger imbere y'izamu. So uriya uragerageza kugira ngo basange muri camp yabo, kuko nicyo kintu twabasha gukora mbere ya mbere, kugira ngo tubapressinge iwabo, kuko tuba tubizi ko nibegera iwacu, urebe n'umwanya wa ikipe yamaze gutsinda 2-0 igasubira inyuma, nicyo gihe twahuye n'ibibazo bikomeye. Rero iyo wabasaga iwabo, ntiwemere ko bahindukira, ariko ukabaha umwanya kugira ngo basubire umupira iwabo, ukabona ko bishoboka cyane kugira ngo ushobore kubametiriza. Twabonye muri mi-temps visi perezida aza muri vestiaire, ndetse igice cya kabiri kigiye no gutangira, Bayingana nawe aza kuri bench. Bababwiraga iki? Ntabwo visi perezida yahageze, ahubwo ni Bayingana wahageze. Yaje nyine amotiva ekipe, ababwira ati: "Mukomeze gutyo, ndabona murimo neza," kandi birakwiye nk'umuyobozi kugira ngo ashobore kumutiva abakinnyi. Hanyuma abakinnyi turimo tubona nka Thierry, tubwire no kuri Gael, nubwo aba ari kuri bench, ntarakira neza cyangwa ni amahitamo ya Pascal? Turi mu bihe bitoroshye mu by'ukuri. Dufite abakinnyi benshi bafite imvune, même no kuri banc de touche. Hari abantu ubona hariya banc de touche ukabona yuzuye, ariko abenshi bafite imvune. So rero urumva umukinnyi nka Thierry amaze igihe arwaye, umukinnyi nka Oze ntabwo mwamubonye, hari n'abandi bicaye hariya rwose batameze neza. Rero Gael amaze iminsi arwaye, urumva we yanarwaye imbere ya Nuza ya Kimenyi, ariko kubera ko yabonaga ko nta yindi choice dufite, araza arafatanya natwe, ariko mu by'ukuri ntabwo ameze neza. Murakoze. Murakoze cyane.